Turabaramukije inshuti bakunze ba Patris TV, tubahaye ikaze mu kiganiro sobanukirwa no kwemera kwawe, ikiganiro mumaze kumenyera kandi mutugaragariza ko mukunda. Kuri uyu munsi dufite insanganyamatsiko nanone yihariye kandi mwadusabye ko tuvugaho tukayisesengura ikarushaho kudufasha kugira ngo dutange igisobanuro ku kwemera kwacu nkuko nubundi umurongo generwaho iki kiganiro ubitubwira. Bibiliya nta muntu utarumva iryo jambo, nta muntu utaranakoresha n'ibikubiye muri iyo Bibiliya ku buryo wenda bw'abemera Imana cyangwa se n'abatayemera. Tujya twumva rimwe na rimwe abantu bavuga bati ibya Kayizari muhe Kayizari, cyangwa se bakavuga Adamu na Eva niyo yaba atarabemera, cyangwa se gudakora ntakariki. Ibyo byose ni Bibiliya rero ni umutungo ndetse yitwa umurage w'isi yose. Umuryango mpuzamahanga wayitangaje nk'umurage ukwiye gusigasirwa ku isi yose, cyangwa se ugasigasirwa n'abatuye isi yose. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri iyo Bibiliya. Ese icyo gitabo kizwi ku isi yose ndetse cyashyizwe mu ndimi nyinshi cyane kugeza ubwo bivugwa ko aricyo gisomwa ku isi yose kuruta ibindi bitabo, cyaba gitandukaniye he n'ibindi bitabo bitagatifu nk'Ikorowani n'ibindi? Ninde wemerewe kuyisobanura inyuraniye he n'ibindi bitabo bifite amateka maremare ku isi? Aho igereye mu Rwanda, mu gihugu cyacu, yaba yaramariye iki Abanyarwanda? Ubu yakoreshwa neza gute ngo irusheho gufasha abo Banyarwanda? Ko bivuga ko se yaba ari umushinga waba warahimbwe n'abantu bagaterana mu nama bakemeza ibiyikuriyemo, ibyo rero tubifate duti? Ese amagambo ayikubiyemo ashobora kugenda asanishwa n'ibihe abantu bagezemo kugeza ubwo hari ayo abantu bakuramo ngo avugike neza bitewe n'igihe abantu bagezemo? Yaba se itesha agaciro abagore? Ngibyo bimwe mu bibazo abatumirwa bacu batatu dufite muri studio bagiye kudufasha kugira ngo turusheho gusesengura insanganyamatsiko y'uyu munsi igira iti Bibiliya mu mvugo yumvwa n'Abanyarwanda muri iki gihe. Gihuza ibiganiro ni Padiri Jean de Dieu tumushimire. Reka rero muri abo batumirwa batatu mbere ku mutumirwa mutamenyereye muri kiganiro, nyakubahwa Padiri Martin Mudenderi, mwaramutse abadukurikiye. Shalom lekulam, mugira amahoro mwese. Ntangiye ku rurimi rwa Yezu kandi tujya tumva hirya no hino. Mbifurije icyumweru cyiza, mbifurije ubuzima buzira umuze kandi musugire musagaza, muragahorana Imana. Nyakubahwa Padiri, twakiriye cyane iyo ndamukanyo yanyu. Nagira ngo nibutse ko uri umupadiri w'inararibonye mu muryango w'Abayezuwiti, ukaba warakoze imirimo itandukanye hirya no hino ku isi. Ibihugu byo ntabwo nabirondora, ubanza ari byinshi cyane, ndetse ufite impamyabumenyi y'ikirenga doctorat mu byerekeye Bibiliya wakuye muri Université Pontificale Grégorienne aho ngaho i Roma. Niho mu mwaka w'1947 wanditse ibyo mwise l'utilisation de l'Ancien Testament dans la première épître de Pierre, unité dynamique des Écritures. Ndetse watanze umusanzu ukomeye mu nyandiko yamenyekanye cyane yiswe Creative Encapsulation and the Unity of Faith. Iyo nyandiko nayo birumvikana ko ihuza Bibiliya. Ubwo guhuza ibikuye muri Bibiliya rero birashobora gutuma muduha umusanzu ukomeye muza gusanisha n'umuco nyarwanda. Hari kandi n'abandi batumirwa babiri mumenyereye. Reka mbere kuri nyakubahwa Padiri Pascal Tuyisenge, mwaramutse abadukurikiye. Yezu Kristo akuzwe. Nyakubahwa Padiri Pascal, nagira ngo nibutse gusa ko uri umuyobozi wa seminari nto yitiriwe Mutagatifu Vincent i Ndera, kandi ukaba ufite umwihariko kuko wacengeye ibyerekeye uburezi n'imyigishirize y'ababyiruka. Icyo gihe kandi tuzi ko ushingira kuri Bibiliya, pedagogy. Hari undi mushyitsi, undi mutumirwa mumenyereye nawe muri studio zacu muri kiganiro, Padiri Tarisisi Gatare. Namwaramutsa abadukurikiye.
twongeye kubasuhuza tugira tuti mugira amahoro umwami wacu Yesu Kristo. Padiri Tarisisi ndagira ngo nongere nibutse ko mukorera ubutumwa muri paruwasi ya Kicukiro ndetse mukaba mufite umwihariko wo kuba mwaracengeye ibyerekeye ubuzima n'imibereho ya muntu bishingiye ku kwemera muri Université Pontificale de l'Italie Méridionale i Napoli mu Butaliyani. Birumvikana ko nta kabuza Bibiliya yari umusingi w'ibyo mwingaga. Hose irahagaruka. Nyakubahwa Padiri, ubwo ari mwebwe nsorejeho nagira ngo muduhe ishusho rusange y'ikiganiro kugira ngo turusheho kumva ubumwe insanganyamatsiko ifite. Urakoze Padiri Jean de Dieu kugira amahirwe yo kuganira kuri Bibiliya nk'abakristo, no buryo bwo kugira ngo twongere tuvume ku isoko yo kwemera kwacu, ariko kandi tunazirikane uburyo bwo kwemera dukwiriye kukumva kugucengera dushingiye kuri urwo rumuri rwayo no kugusangiza abandi cyane cyane nko mu butumwa turimo. Nkuko atabivuga rero Bibiliya ni igitabo abantu benshi bumvishe, basomye, bakozeho cyangwa se bagiye wenda bagira aho bahurira n'ibikubiyemo rimwe na rimwe naho baba batazi ko bituruka. Ni igitabo umuntu akwita nyine ko ari umuzingo w'ibitabo, ko gikuye ibitabo byinshi byanditse mu buryo butandukanye, byanditswe n'abantu batandukanye mu gihe gitandukanye, ariko kandi gifite aho gihuriye kuko cyose kigusha kuri Yesu Kristo, urufunguzo rw'ibyanditswe byose. Bibiliya rero nk'igitabo tuzi yuko ifite amateka maremare kuva mbere ya Yesu Kristo, aho Imana ateguraga umuryango w'Imana kuzakira umwana wayo, kuzageza igihe Yesu Kristo yigize umuntu, akigisha, agakora ibitangaza, agapfa, akazuka, no gukomeza intumwa ze zimubera abahamya. Ibyo byose bikaza gushyirwa hamwe na Kiliziya ikabikubira muri icyo gitabo twita Bibiliya, gikuyemo ibyo bitabo byose biranga ipfundo n'isoko yo kwemera kwacu. Hari benshi rero bayizi ariko mu by'ukuri wenda batarayigishijwe kubera uko yagiye yubaka umuco n'amateka y'abantu, bityo ugasanga ari igitabo tuvugaho nyine ko cyahumetswe n'Imana, ariko kandi gifite n'uburyo gifasha abantu no mu bindi bisanzwe, n'inspire ariko iranespira, kuko abantu bagenda bayivomamo inganzo nyinshi zitandukanye, ariko bikagenda binatuma yinjira mu buzima no mu mateka y'abantu. Uko watangiye bivuga, hari amazina abantu bazi: Adamu na Eva, Kayini na Abeli, Aburahamu, Musa, Dawudi, twagira mu Isezerano Rishya Mariya na Marita, Lazaro, ariko by'umwihariko ntawe utazi Bikira Mariya na Yesu Kristo. Niba atari umukristo ariko yaba yarumvishe ayo mazina cyangwa se akaba afite icyo amubwira. Hari n'imvugo rero dukoresha, twatangiye bivuga ibya Kayizari, muhe Kayizari, mukoza kuri igihembo cye, abakene muzabahorana, intungane bwira 17. Ayo ni amagambo abantu bakoresha umunsi ku munsi, ariko rimwe na rimwe umuntu atakubwira ati byanditse aha cyangwa bituruka aha cyangwa byavuzwe mu gihe kiniki mu buryo ubu n'ubu byerekana nyine ko biri ifite ahantu yinjira mu muteka n'ubuzima bw'abantu rimwe na rimwe naho baba batarayicengeye. Hari rero ni n'abantu muri Bibiliya za figure abantu bakoresha akenshi uvuze umwana w'ikirara, umuntu yumva icyo bishatse kuvuga. Yavuze Umusamaritani w'impuhwe, y'abantu bavuze gucirwa rwa Pilato cyangwa gucurwa Pilato cyangwa guhemuka nka Yuda. Ibyo byose ni amagambo akoreshwa, cyangwa Theo meze nk'utegereje mana, akabaro kanjye kameze nk'akayobo. Ni ibintu byinjira mu mvugo ya buri munsi, ariko abantu bagombye kuvuga bati wa mugani reka nsubire inyuma ndebe byatutse hehe, byinjira bite mu mateka y'abantu n'ibindi. Ibyo rero tubizi ko bifite isoko muri Bibiliya, ariko bigenda bifite n'uburyo byinjira mu buzima bw'abantu mu mateka yabo n'ibindi bimenyetso tuzi ndetse n'abantu bakoresha bisanzwe: umusaraba, inuma, inyenyeri. Ibyo ni ibimenyetso bifitanye isano na Bibiliya. Bituma rero abantu muri rusange bageraho bahurira na Bibiliya, ari abemera bayibonamo koko ijambo ry'Imana, bayibonamo urumuri rukomoka ku Mana, ari n'abatemera ariko bashobora kuyibonamo ya patrimoine culturel universel, cya kintu rusange abantu bumvamo ubuzima bahuriraho, kuko nyine n'ibivuga burya bivuga ubuzima bw'abantu. Usanga mu kuvuka, gukura, kubyara, kurera, gushinga urugo, gupfa no kuzuka, ni ibibazo by'ubuzima
umuntu ashobora kugenda nawe abona uburyo ayibonamo. nari kuvuga ngo urayivuga umuntu akumva ko ari igikoresho gikomeye ariko kubanza naba ntaza gukora amakosa cyane padiri akandeba niba ari igikoresho kibanze gikomeye yaba ku mukristu kimwe n'abatari abakristu, ese mu kwemera ko mu buzima bwa kiliziya Bibiliya itumariye iki, tuyifata dute? Ku bakristu kuri kiliziya Bibiliya ntabwo ari igitabo nk'ibindi, ni igitabo cyanditswe n'Imana, ni igitabo twemera yuko gishingiye ku Mana, gikomoka ku Mana, niyo mpamvu ari igitabo kiliziya igenderaho, ni règle de foi, nicyo kiliziya iheraho kwemera kwayo, ishingiraho kwemera kwayo, kuko nyine ariho wakubiyemo gushaka kw'Imana kuva mu ntangiriro kugeza muri Yezu Kristo mu rupfu n'izuka bye, tuzi ko ariho ndunduro y'ibyahishuwe Imana duteganyirije kugira ngo tuyimenye kandi tumenye umukiro wayo. Kiliziya rero igishinzwe ni uguhamya ibikubiyemo, itabihamya cyangwa itabivuga nk'ijambo risanzwe nk'uko Paulo abyandika. Ndabashimira ko ijambo ry'Imana mutaryakire nk'ijambo ry'abantu, ahubwo nk'ijambo ry'Imana rigaragaza akamaro karyo muri mwebwe abemera, cyangwa se nk'uko bivuga ati mujye mumenya ko cyitwa igitabo gitagatifu cyose cyahumekiwemo n'Imana kandi gifite akamaro mu byerekeye kwigisha, kuvuguruza ubuyobe, gukosora no gutoza umuntu mu by'ubutungane. Ni igipimo rero cyo kwemera kwacu, ndetse ni naho nyine uretse no kuvomamo, ni naho abantu bagira bati n'ibindi byaza biza mu mateka y'ubukristo usubira inyuma ukareba niba bifite aho bihuriye na Bibiliya cyangwa se bifite uko bishingira kuri Bibiliya. Ariko ni igitabo no muri kiliziya kenshi na kenshi abantu bagiye basa nk'abatinya, bavuze ngo baracyubashye cyane bigeza nk'aho bakigendera kure. Ariko twishimira yuko cyane cyane nyuma ya Konsili Vatikani ya kabiri kiliziya yavuze ni igitabo kigenewe abakristo, kigomba gushyikirizwa abakristo, kigomba gufasha abakristo. Niyo mpamvu bagomba kukimenya, bagomba kugisoma, bagomba no kugisobanurirwa, kuko buri wese burya ntabwo ariko agisoma ngo acyumva ako kanya cyangwa agisoma ngo akisobanurire, kandi agisobanurire nk'uko kiliziya yacyakiriye nk'igikuyemo ijambo ry'Imana, kandi tugomba kumva, tugomba gusoma, tugomba gusobanukirwa twunze ubumwe na kiliziya nyine, kuko ari iyo mpano yayo. Murakoze cyane nyakubahwa padiri. Nagira ngo rero tujye mu nsanganyamatsiko nyirizina. Nyakubahwa Padiri Martin, tunyotewe no kubumva, ese iyi nsanganyamatsiko Bibiliya mu mvugo yumvwa n'abanyarwanda muri iki gihe, mwabanze mukatubwira Bibiliya ni iki, kubiyemo iki, amateka yayo, ngibyo tunyotewe no kubumva. Murakoze. Nubwo Padiri Tarsisi numva bivuze byose mu magambo y'impine, ariko biryoha bisubiwemo. Mbere yo kubaganira icyakora kuri Bibiliya, mu nkundire ntangire nyifashisha mu isengesho muri Zaburi y'127 mu kigero cy'128 mu Giheburayi, ariko ndabishyira mu Kinyarwanda. Niba Nyagasani atiyubakiye inzu bwe, baragorwa n'ubusa bubatse. Niba Nyagasani atihagarariye ku mujyi bwe, ayibusa umuraririza abe maso. Ayibusa uzinduke mu museso, ayibusa utaramira ishyire kera. Niba Nyagasani atakuri hambavu, uzaguguna umugati w'amagorwa. Uwo Nyagasani yihagarariyeho, amuhunda urugwiro n'igihe ahundagaye. Urubyaro ni ingabire ya Nyagasani, ibibondo bikaba ingororano ye. Agira amahirwe umuntu watsitse umutana w'iyo myambi, ntawe uzamukoreza isoni mu ruhame, nanaramuka ashyogoranyije n'ababisha mu ruhando. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, ubahe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Ubu rero ngiye kubabwira Bibiliya mu nshamake mu bice bitatu, n'ukuntu ibyayo bisa n'iby'iwacu ariko bigasa bidasa. Igice cya mbere ni ukugerageza kuvuga icyo Bibiliya ari cyo. Nintangira mvuga ngo Bibiliya ni Bibiliya, banza munseka. Ariko umuntu ni iki? Umuntu ni umuntu.
uburyo umugore ni iki, umugore ni umugore, umunyarwanda ni iki, umunyarwanda ni byuzuyemo cyane. ukuri ni iki, ukuri ni ukuri. Hanyuma ariko ikindi ni uko Bibiliya ari ijambo ry'Imana mu mvugo y'abantu. Kuba ari ijambo ry'Imana hari ubwo abantu bashobora kubyibaza, nyamara iwacu hari ubwo twita abana bacu bahavuga Imana. Burya tuba tugaragaje ukwemera kwacu ndetse n'isengesho ritwumvisha ko Imana ivuga. Tukabisanga muri Genèse umutwe wa mbere, muri Yohana umutwe wa mbere. Ararema avuze, aravuga ikibi bikabaho. Hanyuma mu ntango jambo yariho, kandi yari kumwe n'Imana kandi yari Imana. Bibiliya kandi ni igitabo cy'amategeko ya Musa hamwe n'abahanuzi hamwe n'ibyanditswe bindi. Uko ari bitatu ni nabyo abayitunze ku ikubitiro Abayahudi bayise Tanakh. Amagambo y'impine avuga ngo Torah Nevi'im Ketubim. Torah akaba ari amategeko ya Musa, Ketubim akaba ari abahanuzi, Nevi'im akaba ari abahanuzi, Ketubim akaba ari ibyanditswe bindi. Abayahudi rero bakayigiraho ibitabo 22 cyangwa 24 bitewe n'uko Ruth bamutandukanya n'abacamanza, cyangwa se igitabo cy'amaganya Lamentation bagitandukanya na Jeremiya. Noneho babitandukanya 24 ariko babyongereho 22. Bibiliya ni ibitabo 46 byo mu isezerano rya kera, hamwe n'ibindi bitabo 27 byo mu isezerano rishya, bikaba 73 cyangwa se bishobora kuba na 2 nanone iyo kiriya gitabo cy'amaganya wagitandukanyije n'igitabo cya Yeremiya. Ibyo rero bikaba 66 ni nabyo abaporo bafite. Aba orthodox barabirenza rwose. Ariko nabiya kugira ngo bazagire 39 abaporo nuko bari bafashe kiriya kimwe cy'Abayahudi bavuga Igihebureyi. Nanze kuvuga Abayahudi bavuga Ikigereki kuko babongereyeho ibindi bitabo nabo. Hanyuma noneho kiriya Abayahudi bakitaga kimwe kuko cyari kigizwe n'abahanuzi 12. Baravuga ati noneho buri muhanuzi afite igitabo cye, buri gitabo cye turabyongera kuri biriya tugiye 39 n'ibindi biterwa nuko babigabanyije. Bibiliya Tarshisa bidondojeho mu kanya. Bibiliya ni ijambo rikomoka ku Kigereki no ku Kilatini. Ku Kigereki riba ari mu bwinshi. Singulier ni ton biblion, pluriel ni ta Biblia, n'udutabo. Kandi babikura muri kariya karere ko muri Lebanon kitwa Biblos, aho bakuraga za papyrus ziriya mfunzo bifashishije bwa mbere mu kwandika. Hanyuma noneho ubwo ni mu Misiri. Ni mu Misiri, Alexandria. Ariko imfunzo nyinshi bazikuraga aho ngaho muri Lebanon, muri Biblos. Baruka ati noneho kugira ngo tunakagumane reka dushingire aho tuvuge to Biblion. Hanyuma buriya na papyrus utavuze ku buryo explosif uzi Babylus umva byegereye Biblos. Bisa bidasa. Hanyuma rero yabivuze ni librairie nyine ushingiye ku Kigereki kuko ni ibitabo byinshi. Ariko Ikilatini cyaje kugifata nk'aho ari ijambo rimwe kibishyira mu bukeya kuko byari bimaze gukomatana, kandi n'ijambo ry'Ikilatini rigiye mu bukeya. Ni ha ni he, hari Ikilatini bakivuga bati article. Donc ka Bibiliya cyangwa Bibiliya, igitabo cya Bibiliya. Bibiliya kandi mwabivuze ni revelation. Muri revelation murumva harimo verum, harimo voile. Révéler nous gukuraho voile, c'est dévoiler, ni dévoilement. Muri nka kiriya gitabo bita Apocalypse
cyo cya nyuma gisoza ni revelation, ni tire le voile, ni montre, ni ukugaragaza ibyari bihishe, ni uguhishura. Ariko ijambo ubwaryo ni aho ngaho rishingiye, na inspiration rero biba byahumekeho, ari ubyandika ari ibyanditswe. Bibiliya kandi ni igitabo cy'amahame tugomba kwemera, n'amategeko tugomba gukurikiza, n'amasakaramentu tugomba guhabwa. Twabivugaga muri gatigisimu kera, ariko ntidushireho amasengesho, kandi kinini cy'amasengesho. Niyo mpamvu natangije amasengesho adufasha gusenga, gukuza Imana, kuyishimira, kuyitaka, kuyiririmba, ibyiza byose, no kuyisaba imbabazi cyangwa se no gusabira abandi. Bibiliya ni igitabo cyagiye mu icapiro mbere y'ibindi byose, mu kinyejana cya 15, mu 1452, cyanditswe n'uriya mugabo w'umudage witwa Johann Gutenberg, akacyohereza hariya Mayence. Icapiro rigitangire mbere yaho bandikaga ku bindi bintu, ndaza kubibabwira. Iyo Bibiliya rero yiswe Bibiliya y'imirongo 40, Bible 42 lignes, kandi icyo bafashe kugira ngo bagicape ni Exode 29 na Exode 30. Ntumbaze impamvu bagisemye. Ni verset 40, hanyuma na verset 20, zose zikaba verset 62, ariko imirongo ikaba 42. Ni ukuvuga verset 42 na 20 ka 62 bakuye muri izo chapitre zombi 29 na 30 za Exode. Bibiliya ni ubuzima bw'umuryango w'Imana watowe n'Imana, ikaba n'ubuzima bw'abantu bemeye Yesu, bakamukurikiza, bakamukurikira, bakamwiga ingiro n'ingendo, bakagenda nkawe, bakagenza nkawe. Bibiliya ni amateka y'umukiro w'abantu atangazwa mu ngingo nyinshi n'abantu benshi, ari ab'igitsina gabo, ari n'ab'igitsina gore, ndetse agatangazwa n'abamarayika banyuranye rimwe na rimwe. Bibiliya ni inyigisho zo mu bihe binyuranye, zimukomoka no mu bice by'isi binyuranye, muri za geografi z'ibihugu binyuranye. Bibiliya ni igitabo kirimo imivugire isanzwe ya prose, ariko ikaba irimo n'imvugo y'ubusizi ya poezi. Nk'iriya Zaburi nabasomeye 120 harimo ka poezi, ukuntu bigenda twaryohewe rwose. Nigeze kubyandika ndi muri Israeli, mbiha umuprofesor wacu w'umuyahudi, hanyuma arampamagara. Akibonye arandeba, arambwira ati wabura umuyahudi. Numva ko yabonye ko bisa, ndamureba ndamubwira ntabona uri umunyarwanda. Kuko birasa cyane mu guhamagara, mu kuzuzanya amasaku n'iki, nicyo rero nagije gukurikiza. Nuko Bibiliya rero ni igitabo kirimo imivugire isanzwe ya prose, ikaba irimo n'imvugo y'ubusizi. Icyo rero abantu bavuga ngo ntituyishaka, harimo ibintu byinshi ibyanyura abantu banyuranye n'abatemera, kuko harimo za siyansi nyinshi, harimo ibintu byinshi, ubwenge bwinshi bukomoka ku Mana byinshi, ariko cyane ukomoka no ku bantu bakitangiye yakoresheje. Hakabamo n'indi mibare genre littéraire. Hanyuma Bibiliya ni ikigega cy'ibisobanuro bireba iyobokamana, ndetse harimo na politiki mu mateka, yari y'abami, ari y'abacamanza. Hanyuma hakabamo na ka psychologie, ugenda umubwira utya, ukivuga utya. Imana igatuma Natani kuri Dawudi, genda umubwira uriya mugani, uriya parabo psychologique. Dawudi ati no, uriya wakoze biriya, yumvise atariwe, ariko yumvise bibabaje, noneho bamubwira ati rego ni wowe. Ibintu birahinduka. Nuko hakabamo na ekonomi y'ubucuruzi, ibintu bakora igihe cya Solomon. Abashaka ekonomi bajyamo, abashaka psychologie, ariko astronomie. Uzi inyenyeri zirimo, uzi Job 38 avuga ngo Imana yaremye Orion. Kera ndi muri secondaire twajyaga tubyuka tujya kureba inyenyeri, harimo tukareba cyane Orion, iriya ifite forme ya parallelogramme, hanyuma hagati hakaba utunyenyeri dutatu, hanyuma hakaba étoile ebyiri, imwe ijya gutukura bakayita Rigel, indi ijya kuba umweru bakayita Betelgeuse.
kandi ziri 3 années lumière indi 2 années lumière yo ku isi yacu. Hanyuma rero wabona uti Yobu yabikuye azi astronomy yahumukiwemo n'Imana. Imana yaremye biriya byose. Ngira ni muri chapitre 38 avuga ibintu byose. Donc Bibiliya irimo ibyo byose n'izindi za siyansi zinyuranye. Bibiliya ni ibitekerezo byo kwemera byagiye biherekanwa mu mvugo no mu nyandiko. Muri make ni uruherekane ni tradition ndende. Kugira ngo ubyumve ugomba kumenya iyo tradition byose ushatse kubyumva. Ariko umuntu agira icyo yumva kuburiya cyanditswe n'umuntu, kandi nawe uri umuntu nta kintu cyamwene muntu wavuga ngo kiragucika cyangwa se si cyawe. Hari umufilozofe wo mu gihe cy'abantu je suis homme et rien d'humain ne m'est étranger. Burya ni naho Bibiliya ibera nziza ariko bavuga ngo nibyo abantu abana iya ntuza récit ya création ya mbere ntabwo ivuga abayahudi, ivuga abantu n'Imana uko yaremye n'ibintu n'iki, kandi ikabivuga ku buryo scientifique. Ibice bitatu bya mbere bigahura na bitatu bya kabiri, hagati hakaba icya kane kikagira icyo gipfana n'icya mbere, n'izuba rikagira icyo gipfana n'icya nyuma, ibyo bitandatu kabigira n'icyo bipfana n'isabato. Kuko ntabwo bavuga ngo ni iminsi itandatu, yagiyeho kubera isabato y'umunsi wa karindwi. Harimo poésie, harimo na liturgie muri ntuza, harimo na composition littéraire y'igitangaza. Hanyuma rero no gushyiramo ijambo ry'Imana, hanyuma ukaza kugeraho uvuga Bereshit bara Elohim et Hashamayim et Haaretz. Deja icyo ngicyo kiba cyabaye ikintu gikomeye. Ijambo ry'Imana rirakurikiraho rikurikira ibyo yaremye. Ko n'ikintu cyose niyo kitavuga ni imvugo y'Imana. Hanyuma bazatangira kwa Yohana bavuga Yesu Imana n'ijambo ryayo, natwe tukavuga ati havuga Imana. Uko ukaba wumvise byinshi cyane. Iriya rero ni igitabo cy'indimi eshatu z'ibanze, ari Igiheburayi, ari Igiarameye, ari n'Ikigereki. Hanyuma ariko hakazabaho na Bibiliya za tradiction zinyuranye, za kera n'iza vuba cyangwa n'iz'ubu ngubu, harimo n'Ikinyarwanda. Bibiliya kandi ugasangamo imibare cyane muri Apocalypse 6, 7, 10, 12, 24, 66, ijana, igihumbi, 142 ibihumbi, 600 ni imibare ariko ifite ikivuga. Rimwe na rimwe bakuramo 6 gusa cyangwa 6, kandi ugasanga n'ahandi nk'uko nabibaguye ubushize muri Rwanda Esdras ari ibintu byiza cyane, ariko bakagoma kuri iriya chapitre 13 umurongo wa 18 niho bahera ariko naho bakahahera nabi. Baravuga ngo kiriya ni izina ry'umuntu, shaka uwo muntu, kandi barababwira ziriya kiliziya za kirya gihe baza ziriya za kiliziya. Ubwo muravuga mu mubare 600 kuvuga no gutaraka. Bibiliya ni imibare n'amashusho bikomoka ahantu henshi hanyuranye, mu mico inyuranye, muri za culture zinyuranye. Hanyuma Bibiliya ni igitabo cyashojwe hashize imyaka irenze 1200. Nta kindi gitabo cyafashe imyaka ingana ityo. Uwa mbere n'uwa nyuma. Yego. Igice cya mbere cyafashe igihe kirekire cyane. Icya kabiri ni Nouveau Testament, nubwo nacyo ari kirekire ariko ni kigufu ugereranyije n'icyo. Rero kubona igitabo cyatwaye igihe kingana gityo ni ikintu gitangaje. Uwa mbere ntazuwa nyuma. Bibiliya ni igitabo cy'amasengesho menshi meza, ariko kandi ukagisangamo n'intambara zitajya zibura mu mateka ya mwene muntu. Ni realisme irimo, niyo wagira uti Bibiliya ni ubumenyi bwagiye bwandikwa hifashishijwe ibikoresho binyuranye, ari byo by'ibi ngibi. Amabuye, hari ubwo bandikaga ku mabuye cyangwa kuri za stele, niro murabona iriya stele yaho handitseho n'iki. Hanyuma umuringa ukandikaho, hanyuma impu ukajya gushaka impu z'inyamaswa, utarabona impapuro bitaraza uzategereza 15e siècle. Hanyuma ukandikaho, hanyuma hakaba ni imibumbe y'urwondo rwumye buhoro ukazandikaho ukoresheje ibintu binyuranye nabyo twa style ugacukuramo wandika. Hanyuma hakaba n'imfunzo
papirusi nyine ukagitonora kiri ukakigorora ukagisiga utuntu ukazajya wandikaho. Hakaba n'imizingi noneho batangiye kukigira ruro, none hakaba n'impapuro igihe cya sekira 15 igeze na 10 hakaba n'amakayi n'ibitabo. Ubu noneho bisanga no muri telefone ntumenye wabyanditsemo, ntumenye niba binafatika, ariko ukaba ubishushanya ukabyohereza n'undi ari umwuka wera umukara. urugendo rurerure. Bibiliya ni imbuto yibarutswe n'ibyanditswe n'intoki z'amanuskiri binyuranye bishingiye kuri etemwa ku bahamya babyo banyuranye bo mu bihe binyuranye. Bibiliya ni isangano n'amakoraniro anyuranye na za kiliziya zihariye dusanga mu bice binyuranye by'isi. Urugero ni nka ziriya za kiliziya dusanga mu gitabo cy'ibyahishuwe twadondojeho ubushize igihe twaganiraga kuri 666 kugira ngo abantu babifate neza. Babwiye ntimuzite espete safira, ni ukuvuga Efeze, Smirne, Pergame, Thyatire, Sarde, Philadelphie et Laodicée. Espete safira kubanza ukagira icyuma tekinike munemo tekinike. Biri hariya haruguru ya kiriya kirwa cya Patmos kuri iriya côte de la mer Égéenne, uhera kuri Efeze haruguru y'ikirwa nka kilometero 50, hanyuma Pergame, hanyuma mukinjira mu gihugu Thyatire, Sarde, Philadelphie, Laodicée. Bikaba bitegeranye, urabona ni circulaire, buriya na cyclique. Biba birenze kubwira bariya barindwi gusa, biba ari ibya rusange. Ni encyclique, ni cyclum, ni cyclum. Noneho rero hanyuma hakaba ko ari igitabo dusangamo imiryango igizwe n'ibihugu byinshi bituruka ku migabane 3 y'isi, ari byo Afurika na Aziya n'Uburayi. Bibiliya ni igitabo cy'ukwemera, ni igitabo cy'ukwizera, ni igitabo cy'urukundo. Bibiliya ni igitabo kibengerana ubutatu butagatifu kandi butaraka. Igitabo ni igitangaza butatse urumuri rw'Imana yaduhanze ikanaduhuza, ikaba ari umuryango ubwayo w'ikirenga, izindi byose ikomokaho. Bibiliya ni igitabo cy'agahebutso, ari nayo mpamvu bavuga mu kilatini ngo ni livre par excellence, ni singulier, ntabwo bafashe iriya pluriel. Bibiliya ni igitabo kitubwira intango n'amaherezo y'ibyarimo. Intango tubisanga muri Genèse, amaherezo bisanga muri Apocalypse, bikakora inclusion, bikaba birahuye. Hari isi n'ijuru n'iki, hanyuma arafe isi nshya, ijuru rishya, noneho bikongera bigashyingirwa n'Imana, ubukwe bugataha mu ijuru aho ibintu byatumutse kuyaduhanze. Reka rero mvuge wenda akanyuma ka 30. Bibiliya ni igitabo cy'igihango, ari byo mu gihe burenyine bita berite, cyangwa mu kigereki bakakita diatheke, bakavuga twebwe mu gifaransa ni alliance, iwacu tuti no gihango. Hakabaza ingero nyinshi z'igihango muri iriya Bibiliya. Igihango Imana yagiranye na Adamu na Eva bicece, icyo yagiranye na Noe, icyo yagiranye na Abraham, icyo yagiranye na Musa. Kiriya Jeremiya tubwira muri 31 kugeza 34 kivuga ko noneho iya alliance izaba mu mutima, kandi aho hari abantu mushya w'ibibi. Hanyuma rero nacyo nagira ngo mbabwire, umuntu yakomeza kuvuga Bibiliya, ariko ngarukiye ahangaha kuyavuga si uko yamara. Ndasubitse ntabwo nshoje, gusa mbere yo gusatira igice cya 2 reka mwumva akaririmbo kaduhamagarira gutega amatwi Imana ituvugisha. Ndagakura muri Deuteronome umutwe wa 6, ni ingingo y'ingenzi ya Isirayeli. Shema Israel Adonai Elohenu Adonai Echad. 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 Ngarukirijeho igice cya mbere.
twari tugiye gukoma amashyi ariko ndabizi ko abadukurikiye bayakomye. Murakoze cyane nyakubahwa padiri muri aka kanya rero nagira ngo n'ubundi murabivuze igitabo cy'amateka ndetse hari n'abavuga ngo gikubiye muvuze byinshi cyane bikubiye muri icyo gitabo cya Bibiliya. Ese ko hari abantu hari bayishakamo ibintu badakwiye kuyibaza ukabona barayibeshyeye, ibyo byo mwabivugaho iki mbere yuko dukomeza? ariko ntacyo banyuraniraho. Birahari. Ibyo ni ibisanzwe bya mwene muntu. Yego. Nkabe nshobora kukuvuga neza cyangwa nabi. Yego. Nkanaguhimbira. Ufite umushungura. Ibyo rero ntabwo utazabisanga, nta n'igihe utazabisanga. Ariko noneho mubaze niba mushaka kuganira ubihereye hehe, urabyumva ute, byavuzwe nande, byavuzwe ryari, kuko la revelation ni progressive. Imana iratwitondera cyane, ikatwitondesha mu kuturera. Erega umubyeyi yarera umwana ntahutiraho, ntupfa kuvuga ngo ndagukubita, uvuga ngo utumviye se na nyina yumvirije, ni ukuvuga ko muzibura bikavuga akongera amajeri none bakazajya yumvira. Icyo gihe kubona agahunga Imana avuga mwitonde, ariko niba ngombwa ndabacishaho kanyabo nabyo rimwe na rimwe. Ni ukuvuga rero uwagira habikura yakuga ati ndagikuya mukareba mukakijyaho impaka. Hari n'ubwo usanga yarafatiye ku kintu bahinduye nabi. Harimo umuntu ashobora kuza hano akigisha akagira n'ubihindura. Umuntu akaza kugeraho avuga ngo le Seigneur soit loué, ukora tradition akavuga ngo Imana nikodeshwe. Ntabwo abantu bakajyana ibyo bakajyana ibyo, ariko biba bigenze bite? Ni ukuvuga mu ntango igifaransa cyashingiye ku magambo abiri y'inshinga y'ikilatini, imwe laudare indi locale. Hanyuma ariko muri evolution sémantique biza guhurira mu gifaransa mu ijambo rimwe loué. Noneho kugira ngo ave kuri loué ajye kuri laudare, ava kuri loué ajya kuri locale. Bavuga bati Imana nisingizwe, bati Dieu soit loué, akajya gufata cya gipande kibanze cya kabiri locale ngo Imana nikodeshwe. N'umurenganya, ariko hari n'ibindi bikomeye. Na Jerome yavuze ngo Aburahamu yavuye mutagatifu Yeronimo waturutse ku rumuri rwa Kardi. Kardi donc mu gihe bureye bandika consonne kirya gihe mbere yo kugera kuri texte masorétique ngo bashyireho za vocalisation. Noneho kugira ngo asome alef na reshe bifite voyelle horem no shureke ashyiramo horem. Or ni ukuvuga n'urumuri aho kuvuga ahantu ngo yaturutse urumuri rwa Karide. Ntabwo ari ikosa umuntu yamurenganyije kuko nta voyelle zabagaho icyo gihe. Hari n'ikindi gikomeye cya Musanza kibabwira ubundi. Ni ukuvuga ko rero harimo n'ikintu gikomeye, ni ukuvuga ko tuba dukwiye no kwitonda cyane kuko umuntu ashobora kuyobya abantu. Ibyo bijyanye na bya bindi twavugaga ngo ninde wemerewe gusobanura Bibiliya, interpretation. Ariko nyine tutarageraho igitabo gifite hagati y'uwa mbere n'uwa nyuma y'imyaka irenga 1000 babigenje bate kugira ngo babika ayo magambo intact bahererekanye ku buryo bwose ageraho bashyira hamwe. Iyo ikibazo kinaniwe kugisubiza ku kanya mitambwira abantu ntibizimana. Ariko aho ngaho bizimana kuko cyakomotse ku Mana, ntabwo ari abantu gusa. Ariko noneho kugira ngo wandike igitabo kimwe usanga ari bikeya, ariko noneho inspiration zishobora no guturuka henshi byaratinze. En fait bakandika ubu ngubu ibyabaye kera na interpretation nk'ubu amateka y'u Rwanda ushobora kuyasobanura uhereye ku myaka 1000 yashize kandi ukayasobanura ku buryo bwawe bw'iki gihe kubera les circonstances de temps de lié de personnes. Rero
imana iyo itarabisinyira n'abantu bataravuga ngo turajyana la communauté la société uko interpretation agomba kumva roho w'Imana akumva umuryango ushinzwe icyo gitabo hanyuma kandi nawe akitondera gusoma no gusobanura ibyo ngibyo uko bimeze bitwara rero igihe ariko si igihe n'iki mu maso y'Imana 80 pour les plus vieux twese ni 70 ariko 80 nayo ngo usanga ari ibintu bikomeye ari mibabaro ari mais c'est presque rien kumva ngo 1000 ans sont combien 80 exactement ngo ni nkaho rejo wundi yego ibyo binajyana ndetse no kumva aho icyo gitabo gitandukanye ibyo byo kuvuga guhumeka cyangwa humetswe n'Imana muri iyo myaka yose igihumbi irenga igihumbi icyo gitabo koko cyahumetswe n'Imana kandi tubonamo ibintu bya muntu byinshi cyaba gitandukaniye n'ibindi bitabo umuntu avuga ngo byarahumetswe ako kanya bivuye ku Mana umuntu aracyakira ndavuga nk'ikorowani hari ibyo nagerageje kureba n'ibyo ntarebye neza nubwo ndi muri Israeli najyaga mbana n'abayisilamu n'abagatolika n'abayahudi ndetse rimwe na rimwe twatembera dushaka gusura igihugu hakaba ubwo twifashisha bamwe ku munsi utari uwabo bakagenda badusobanurira ibintu n'ibindi nk'umu tukamufata ku wa gatanu umuyahudi kuko sabato ntabwo yabakundije ariko kuza ku wa gatanu umuyahudi nabyo ntibikunda ku cyumweru abagatolika ni un peu indépendant hari ubwo yaza twaratemberanaga nabo ni ukuvuga bafite ibyo bahuriyeho hari n'ikintu gikomeye duhuriyeho twese uriya tubanza kubicaho ariho dukuriye ku bumuntu no ku mwana w'Imana nacyo kiratabo cyaje neza gikomeye Imana yaremye umuntu ntabwo ivuga yaremye umuyahudi ntabwo yaremye umunyaziya cyangwa umunyafurika muntu ariko kiriya ni ntuza ni sacerdotal gikurikirwa na elohiste hanyuma na deutéronomie etc muri ya za ntuza ni ukuvuga biriya dupfana ni byinshi ariko noneho kwemera Imana imwe barayemera ariko niba bavuga ngo barayemera yihina hirya rimwe na rimwe agasenga indi muraza kubibona ibyo si bishya nabyo ntabwo ari bishya ni hose icyo bagihuriyeho ariko Bikira Mariya bamuhuriyeho cyane ahubwo twari dukwiye kubiyambaza bamuvuga inshuro zirenze 20 ingahe hari na surate yo muri Korani yitiriwe uwo mubyeyi baramutaka cyane baramukunda cyane baramwizera cyane icyo ni ikintu duhuriyeho ariko rero none se impanga ntabwo uzi ko zijya zihangana none se hariya Hebron hahambwe Aburahamu niwe bakomokaho noneho urebe n'amateka ariko bagahera ku kandi mbese nagira ngo nkurebe ngeranye biriya bitabo 63 n'amasurate yo muri Islam ko ntabwo nabizomereyemo neza ariko bapfana byinshi icyo duhuriyeho kiruta icyo yego turabashimiye rero bakunzi ba Patches TV na Radio Maria Rwanda ikiganiro kibanze kuri Bibiliya munyemerere nkoreshe nyivuge nkaho ari igikoresho kibanze iryo jambo ntaza kuri kabiriza cyane icyo gikoresho kibanze dukwiye kwifashisha kugira ngo turusheho gusabana n'Imana umuremyi wacu nkuko rero yagiye itwimenyekanisha ikatubwira ikatuganiriza akaba ari umubyeyi wacu tukajya duhura nayo muri iyo Bibiliya nkuko abatumirwa bacu badufashije kubikurikira mwabyumvise ikiganiro cyacu cyarimo ibice bitatu igice cya mbere cyari Bibiliya muri rusange ubukungu ku batuye isi ndetse n'ikivuze ku bayahudi n'abemera